Tubafashe gute? Nshaka amayinite kuri MTN. Yo kumaza iki? Yo kumaza iki? Amayinite yo Urambaza amayinite, icyo nyamaze uragishinzwe. Bwakireke kukimbwira ndebe ko nyagura. Ariko nkawe waje kubyuka wicaye hano umare iki? Ibyo se birakureba? Wampaye amayinite ko nta kindi nkusaba. Mbwira icyo uyamaza, nimba utakimbwiye uve hano utahe. Nta soni se? Urumva ko n'abandi bantu batanga amayinite bahari? Nta mayinite sha, cyambwira niba ntayo mwa mwana umbwira. Waretse kunsakuriza. Ako se vunga n'umutaka usubire ugenda mwana ukangaha. Ukore hose ngukore. Ako nureba nk'ubu nkawe barabizira, uno muntu atanga amayinite cyangwa ntabwo uyatanga? Waretse kunkurura nk'umunwa. Eh, mu gute? Iyi ni business yanjye, sibyo? Iyi ni business yanjye. Noneho nawe nushaka gushinga iyawe, sibyo, uzajye kuyishinga hahandi. None wakoze icyakuzanye hano cyangwa ugasubira iyo wavuye mwana? Gira vuba cyangwa wambwire mugende. Mbwire, amayinite ushaka yo kumaza iki? Ako se uragishinzwe? Ibyo birakureba. Gira mwana, andika nimero, gira vuba cyangwa Ntayo nguha. Kubera iki? Singuka ngaha rero, ugenda kwanza. Gira nyine nawe mbyikorere nyitangire. Gira kuramo iyo jire nyitangire. Iyo jire se n'iyawe warayigose? Kose nkawe ufite gahunda, urama amayinite cyangwa ntayo? Mbese se ukuremo nyababyeyi? Amayinite cyangwa mbwire mugende. Amayinite mwana, gira vuba. Hano se yashinze business? Cyangwa ntayo ufite? Ubu ni babandi batuburira abantu nyine muza kuri Bamaze sha, mutumburira. Ubu wasa no kuri konti yawe nta mafaranga ariho. Ariko ubundi urashye waruye. Reka turebe ko kuri ubu hari amafaranga ariho. Wasa uri muri ba bandi birirwa batuburira abantu Ntacyo ngo waje gutanga amayinite aha ngaha. Ubona iwanjye. Urabona amayinite cyangwa ntayo ma? Ntayo nguha. Shaka amayinite mwana. Ntayo nguha. Naho neza kuri telefone yawe mpamagarira banki. Guhamagarire nde? Ibyo birakureba. Nakubwiye ngo ntutambwire ikintu umaze amayinite, wavuye hano ukagenda. Urumva nari njya muri izi karitsiye, ariko nyine hari umuntu nari nje kureba umwana wo ntubizi si ubundi wowe. Ariko hose si ubundi wigira. Nyine urumva ko nari nje kureba umwana nyine aha ngaha. Nkavuga. Ariko se ku buryo iyo umuntu agiye kwaka amayinite abanza agatanga ibyisobanuro Aha ni iwanjye, uyu mudugudu ndayoboye. Mu gihe ugomba Uri mudugudu se uri mutekano? Ibyo ntabwo bikureba, ibyo urabishima. None se ni gute utanga amayinite ukabanza ukabaza abantu ibibazo? Amayinite Ubu ndayakunda. nahamagara kuri MTN nkababaza Genda ujye neza. genda ubahamagare. Tugenda akahantu.